Shushu yambi, weekend nziza, abana b'abantu sha. Buretse muje kumageraho sha, reka nze nkwereka unanuka gahuyu agasadunda toka wa mushenzi wowe. Izigiye igihe, ariko hari Uyu munsi ngomba kurya inyama, uyu munsi ngomba kwiba inkoko. Buretse gato. Okay, aha, tayari. Ariko hari ntashonje. Uyu mumbwetera, iki cyana cy'umumbweti ni umwana w'imbwa wa mushenzi, waretse kunyigana sha. Nawe uzasaza wumve sha, uzasaza wumve. Mushenzi arimo arakuruza indara iki gikaritasi gacika intoryi wa mushenzi we. Reka nkate sha, reka nkate wa mushenzi we, wa kanyamasyo we. Banguka mani, banguka, banguka mushenzi ra wega akanyamasyo. Wa mushenzi wakasi kakanyamasyo ra kakantu. Akanyamasyo ni sogokuru wawe sha, akanyamasyo ni sogokuru wawe wa mumbweti we, shenzi sana. Umva mani, umva nkubwire wa murezi, umva se, umva, ndashaka kubwira akantu k'ibanga mani. Umva, tuzimukire mu Bigogo, sibyo? Tuzajye kwiturira mu Bigogo. Abo bana ba danger bafite za nyashido za ry'Imana do. Umva nkubwire wa murezi, wapi wapi, umva, tuzajye i Nyagatare. Uzi noneho i Nyagatare haba ibyata sha, haba ibishuhe bifite na nyashi. Buretse nkwereke amafoto. Urabeshya, Nyagatare hararenze. Nyereka turebe yala, nyereka turebe wala ibyana bigwa n'amata. Reba, reba wa mushenzi, reba. Buretse turebe. Walahi, walahi, Jesus, tayari, tayari, natuza mana abana n'ab'Inyagatare. Mbega nyashi we, reba niyo ngiyo, reba naho, manuka, manuka urebe, reba, reba ngo amata wa mushenzi. Buretse, reba n'abo ngabo, reba abo bose ni ab'Inyagatare. Mbega nyashi, bari bateye nk'ibitunguru. Umva musaza, Abanyarwandakazi bose ni beza mwana. Umva, mu duce twose tw'u Rwanda ntabwo bateye nka ba muserebende. Shenzi sana. Iradiyo izigiye igihe, ariko hari ntashonje we. Ninde wapfuye, ninde? Afande afite imbunda, reka mfateho numve. Oya, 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 iki cyanara ariko sha, abana b'umusiga mumubikisha mwazaretse ibimogi mwabashenzi. Umushenzi we n'ibyaha bya mbere uraba utarabikira ugakomeza ugakubagana sha. Sha, abana b'ubu mwarasaze neza neza, wagira ngo mufite ibivumvuri mu mutwe. Shenzi sana. Ariko hari ntashonje. Hagarara sha, hagarara nkwereke, hagarara nkwereke wa mushenzi, hagarara mpite kandi intoryi wowe gacike kabanda sha. Mwabashenzi mwe, nahagarara sha, hagarara nkwereke. Wewe Kasongo yasaze, Kasongo yasaze rimwe sha, mwabivumvumva. Hagarara nawe, hagarara, hagarara nkwereke sha, hagarara ngucize intoryi wowe. Shenzi sana. Ariko hari ntashonje. Ariko abana b'abantu ubu baba barimo bakamera ibiki? Urakamera umwana w'imbeba sha, ni iki gitangaje hano wowe? Abana b'abantu sha, gakamera agatafari ka sogokuruza wawe niko sha, kanigendere sha, gakamera agatafari ka sogokuruza wawe sha, uragakamera n'akabanda gacika intoryi sha. Shenzi sana. Urumogi rwarabuze, nta kanyanga, nta rumogi, ariko hari ntashonje.